Ahubwo ngiye kuzakubita kino cyane cyawe. Menyerera umwana. Not bad. Urashize none. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Nababwiye ngo muzagaruka kunshaka murangarika akababeho. Ndayi. Ndayi wowe karara uganye wowe cyangwa ukararana n'impira. Sinzi icyo urarana nacyo icyo ari cyo. Ariko urambaza icyo ubu ngubu? Ese ntabwo mwatetse? Turateka se ubu hano hari iki? Reka nze tubonane. Ushinzwe iki muri uru rugo? Ubwo urashaka ko akora ikira ko no kumesa atabyibashirije. Yesu! Ese ubundi nza? Karame. Ngwino hano. Not bad. Urashize none. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Nababwiye ngo muzagaruka kunshaka murangarika akababeho. Ariko sha ubundi urashaka kumva iki muri uru? Ntacyo nshaka kumva. Nta n'icyo nkeneye kumva uvuga kuko amagambo yawe wowe aransinziriza. Ese mama, ubu urebye papa ubona yarariwe n'ubuzima ku buryo udakeneye no kumwumva? Shanza, jya ushyira agaciro kuri papa wawe, uzi ko yagukuye muri nyoko. Wowe papa, byasa nkaho wanyikuriye mu gitaka. Nta muntu ufite isura nk'iyo yawe wambyara. Reba da, n'abana barahindutse kubera ububwa bwawe. Umeze nka radiyo y'amajwi abiri, ntimbabarira nasingira ifaranga gusa. Aha. Ariko umugore we ntucyubahisha umubyeyi n'abana. Numvaga abantu bavuga ngo papa ni umugirabwenge. Ubwenge bwe bwasigaye ku rugi. Nzayi we uvugishije ukuri. Wowe papa wawe niyo yabona amafaranga yagura ubuswa bwo ku rwego rwo hejuru. Ahubwo ngiye kuzakubita kino cyane cyawe. Menyerera umwana. Amasengesho akubita Satani, urimo Satani. Ibeshye se umukoreho nkwereke maze urebe ngo intoryi zawe ndahita zisandaza nk'amashaza kuri sima. Papa, ubonye imihoro y'uru rugo ukuntu irakaye, uticecekeye barakugabanya. Ntega amatwi kugira ngo nume Satani. Reka I don't want peace. I want problems always. Yesu! Amazi amaze no kuba menshi muri uyu muryango. Ubundi ubu ngubu. Akandagiye mu mazi se, ariko abagabo bari iyo bari. Papa we, niyo mpamvu bavuga ngo uri umugabo w'imitima itarimo. Yesu! Aho abagabo basezeraniye nibo bahurira koko. Uzi uko umeze nk'umuzungu neza neza. Njyewe kuri gahunda ndaroze sinjya nica gahunda. Uzaba ariko noneho wambaye neza we, agoha umuntu wakwima. Uyu munsi urataha. Yewe yewe yewe. Ugaragara neza bya hatari. Uyu munsi wo biratandukanye n'uko wari usanzwe. Noneho ntabwo nawe. Gusa urumva wataha. Reka. Ntago wancika. Byaba bimeze bite iri joro? Sha abasa, reka mbabwize ukuri. Umugore ananire n'inda zinge. Ubu naragowe. Ntago mubizi mwebwe cyo nababwira cyo zaranzengereje n'umugore aranzengereza yokanyagwa. Problems always. God have mercy upon us. I'm telling you. Look at my face. Ariko se uko biri kose urabona ibihe by'iyi minsi nabyo nazi ibyayo. Mwiriwe yemwe aba. Yego yego. Mwiriwe muke. Mwiriwe neza. Twari tubagendereye. Yeee. Akuri ingamba nkuru. Oya ntabwo ari ubuganzwa wa mukobwa we wagiye wituriza. Ndi gutora utudamu w'ikabutura. Utuki? Ibyo bita inda. Ngwinyi. Ahubwo mumbwira ibyo bibazanye ubundi mureke kumbaza byinshi. Nta birenze tuzanye amahoro n'umutobe. Kutavuga n'icyo gisheke waje wikoreye urasubiraho ikirya. N'agasheke ahubwo mumereze mbe nkajyaho sha. Jesus! He mama sha wamusobanurira aho icyo gisheke kivuye. Reka ye. Ajya nza ubundi mama wawe ari. Numvise ngo agiye kuzana umunyu kwa Manuel. Umva rero mbabwira ahubwo muzane ibyo bintu urumva muzaje baherekeze muzagaruke ubutaha kuko madamu nawe uhari. Utinya umugore wawe atagaruka umutinya wa mugabo we. Erega yaragukoroneje byarabaye. Reka reka kugeza kuri urwo rwego se. Reka ye. Mubyihorere utabumera bwita ubusya. Nako yaramama erega utabusya bwita ubumera. Reka ye. Twigendere. Yewe twigendere sigara. Yewe mubyihorere shaho. Nimwiturize mwa bana mwe ntacyo mwari mwabona. Reka njye kubika kano gatobe.